Nishimiye ukuntu nari maze kubona umugore mwiza w'ikizungerezi, mwiza ku mubiri ariko no ku mutima yari mwiza. Yari yanyemereye ko nta nyota nzongera kwirirwa ngira, n'icupa akarigura, ngatandukana n'icyaka. Ariko aho umutindi yanitse ntiriva kabisa. Ntibindeba we. None ngize ibyago nkubitanye n'ikindi kibazo, umugore wanjye Beatrice aba arahukanye. Umugore wajyaga umfasha gucunga neza umutungo w'urugo, akamfasha ukuntu umuntu yizigama, akamfasha ukuntu umuntu ashobora gucunga neza, umuntu akazamura iterambere ry'urugo, abana bakiga neza, bakagira uburere, dore ko ngiye niberaga n'ubundi mu kabari, kangira inama. Nabonaga ibintu bitangiye kugenda neza, none ubu arigendeye. Ubuse abana ndabasobanurira iki? Ndababwira ko mama wabo yagiye he koko? Ndabigenza nte? Ndahanuza nte? Biranyobeye rwose, mbuze icyo gukora aka kanya. Ubuzima bwanjye busubiye mu kaga, ndababaye cyane, birambabaje pe. Gusa azanyemerera kugaruka mwihorere? Sinzi, ariko reka nkomeze ntekereze, wenda ibitekerezo biraza kuza. Jerry. Karame. Karibu bana. Ndabona uzanye n'akana sha, byiza cyane kabisa. Yego, namuzanye Queen. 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 Sikutanyitaba Queen. Umeze ute? Ngaho ngwino usuhuze papa, sibyo? Utansuhuza. Niko. Umeze neza? Erega ntabwo koza, harya ntiyakubonye rimwe ra? Yambonye rimwe mu bukwe. Meze gute? Singiye nibagiwe kugusuhuza. Reka nari Sha, noneho wiri narangaye. hano, ubuse ntiwirirwa nyirungu? Sha, nta rungu nari mfite kuko nari ndi ku mbuga ndi kwirebera amadesign agezweho. Nshaka gukora udushya muri company, si byo se? Sha chéri, ngewe ngubu sinzi pe, sinzi ukuntu ndi kumva meze. Niko. Wabaye iki se kandi noneho? Sha chéri, ibintu byabaye nyine pe, birababaje pe. Ntabwo mbyumva ariko, ntese wambwiye. Nyine dore ukuntu byagenze. Ntuzi ko navuye hano se ngiye ku muhanda? Ayo wambwiye ko ugiye ku muhanda, ahubwo nuhuye n'uburyo uzanye akana n'ubwo Naje bushimishije. gutekereza nyine, natambutse kwa marene, ndavuga reka nyureyo ndebe uko umwana ameze. Ubu urakazanye. Ngezeyo, sha byantangaje pe, byanantunguye. Reka reka. Nasanze Queen ari wenyine ku mbuga, hafunze, nta muntu n'umwe uhari. Ndamubaze se marene ari he? Ngo ntawe uhari, ngo yagiye kare. None se ariko oya, ntabwo mbyumva, ubwo wasanga yari nka hafi wantu nkuko nawe wari ugiye ku muhanda, umuntu akaba yaza aramubwira ngo yagiye. Oya, ntawe wari uhari pe, kuko umwana izuba ryari ryamwishe, yicaye ku zuba. Ubwo ndibaze se umwana wanjye yagiye kuba umuzamu wo kwa Kambanda? Numva birantangaje, niko guhitamo rero kumuzana. Bishatse kuvuga ko umuzanye atabizi? Ntabyo azi. Chéri, wari uzi n'ibindi? Ukoze amakosa pe. Icya mbere kimwe, nta mahoro uri bugire nahagera akamubura, sibyo? Kuko ntazi ahantu yagiye. Icya kabiri, nawe nyine urabyumva, kuba wasiga umwana ku mbuga ugasanga bamujyanye ntuzi ahantu ari, byibura yaba arazi ko ari wowe wamujyanye. None se chéri, wari gushimishwa nuko nari kumusanga ku zuba nkamurekerayo wenyine? Oya, ntabwo wari kuhamurekera, ariko nanone wari kumuhamagara ukanamubwira. Nahise numva nyine kamere pe ije, ndavuga ntabwo nabona n'imbaraga zo kumuvugisha, niko kumwihorera. Uzi rero ikintu ngiye kugusaba, sibyo? Ni ukuvuga ngo yenda ntiwabitekereje kubera umujinya, bibaho pe. Umwana wawe usanze afashwe nabi ahantu runaka, uretse ko n'ubundi nahoraga nkubwira ngo uzane umwana bikakugora. Yego. Ariko ubu ngubu ikintu ugiye gukora ni uguhamagara marene kugira ataza kugira ikibazo ngo yibaze aho umwana yagiye, ukamubwira ko wamuzanye. Ubuse ni ngombwa? Oya, ni ngombwa. Kugira nyine atari ngombwa kumuhamagara pe. Kiri kugira abe atuje akomeye, anazi n'aho umwana ari, nta kibazo. Ubundi se yagiye atazi ko amusize ku nzu? Nyine yari azi ko amusize ku nzu, ariko ntabwo yari azi ko uri bumujyane. Icyiza rero, muhamagara ubimumenyeshe ko wamujyanye. Sibyo? Ntacyo, reka mbikore kubera ubinsabye. Oya, ariko bikore numvaga rwose. namwihorera pe. Oya, bikore. Kumureka nibyo, ariko nanone uba umuhaye umutwaro adashoboye. Ntacyo, reka muhamagare. Queen, wanyweye igikoma se? Nta gikoma wanyweye? Mwana yanjye, kirumva ko umwana nta n'igikoma byibura yafashe. Mushakire, mutegurire basi. Ntacyo, reka muhamagare namutegurira igikoma. Iyo mutegurire rwose. Izi nzoga iyo ntaramara niyi ndeba inzoga ndazinywa n'ubundi ntacyo nsigariye. Ubundi se ko umugore yagiye ndaziyambura amavide yose ko mbona zashizemo, ndazinywa n'ubundi nipfire, ndazinywa nipfire n'ubundi ntacyo nsigariyeho. Hari umugore yarantaye, hari iki cyose n'ubundi ni ugupfa no gukira. Umugore yaragiye, wabuze umugore n'ubundi ubuzima bwose buba bwangiritse. Kandi ukari kunsakuriza nako sinzi. Ubundi ubwo birananiye. Jesus Christ. Ubwo rurananiye. Tukagenda. Papa, ibi ni ibiki? Mama! Ibi ni ibiki? Ese koko mwana, ibi ni ibiki? Papa, Genda, genda. mwana we, ndeba niba Papa, Inzoga papa, ko koko zishize. Habaye iki? Habaye iki gituma uhinduka gutya? Nsakuriza. Mama sabishya. Mama! Nsakuriza. Inzoga n'imwe. Soma ko mwana, ibi ni ibiki? Papa, ibi ni ibiki koko? Mana koko, ibi ni ibiki? Ubu mama yagiye. Mama! Papa, wabaye iki gituma umera gutya koko mu by'ukuri? Mana we, usubire. Mana we, Utundi ko mbona zabaye nyinshi. Mama, mama, kanyabura umumariye. Mama! Mama! Inzoga ubundi ubuzima burarangiye, ashyushyiremeye niho haha. Gusa Mutesi, Imana yanjye aranyumva, nanjye nakoze amahanga. Gusa yihangana nyumve, kuko uriya mwana ntabwo namutaye, nanjye mwanze kuko nari mukundana. Mve kugerageza numve. Ariko cyakora akumiro karabwira, siko bajyaga bavuga ngo abantu b'inzobe nta bwenge bagira, nkabihakana. Babarira umbwire ku muntu wifashe ugakaraba ukambara ati ngiye kwande kwa Mutesi. Babarira umbwire, mukakambanda we, nta soni ugira? Ngewe ncishe make hejuru y'ibyo yakorewe umwana wanjye? Ugira isoni cyangwa nta soni ugira? Nawe wanyumva. Nakumva umuntu w'umubyeyi wabyaye, nkabyara umwana nkamuzana iwawe, warangiza ukajya kumugira umuzamu w'urugo rwawe, wumvaga ufite isoni? Ndabyumva, wavuga ibyo ushaka kuko urabyemera. Wavuga ibyo ushaka kuko urabyemerewe. Wumva, njyewe ntabwo iyo sura yawe yankanga. Uri kunyumva neza? Ujye ugira ubwenge. Uko ushobora gukaraba ukambara ipantaro y'umweru nk'iyi ngiyi, aba ari nako uzoza mu bwonko bwawe hake. Uri kumva? Uracyari muto, nakugira inama pe, uracyari muto. Wabuzwa n'icyo ukubwira bityo uzi ko ntabyaye. Uzi ko ntabyaye koko? Shia. Ariko Mana yanjye, se noneho ndabigenza ute koko? Sha, ndabona Mutesi yisize insenda pe, sinzi ko azambabarira, ariko nzakomeza mwinginge, wenda ahari bizagera hanyuma. Madame Kambanda, bimeze bite? Sawa sawa. Sinzi ahantu nayo ndi gusoma ikiyeri, mbona ntazi ibintu urimo. Mbona hano ndi gushaka kukubaza, Kambanda ufite amakuru y'ibyamubayeho? Kuki byamubayeho? Bamukatiye burundu. Umusore aza kubinyibutsa? Ntabikwibutsa. Urinde wo kubinyibutsa. Njye ndi kugira ngo njyewe musimbure. Wowe usimbure Kambanda? Kambanda nyine si igisambo se, ni mayibobo. Wangegerawe n'undi munsi muzongera kumenyera. Baho neza.